ibintu biri mu rwango kandi rugaragarira buri muntu wese indirimbo ese bundi barayitsinze bose none kwera ikindirimbo igomba gusokamo babiri kandi indirimbo ari ya batatu twaranabibonye niki kibyishye inyuma niba ari no kugura abana kwishyura niba n'indirimbo itanishyuye bakayishyura ariko indirimbo igasohoka iyi ndirimbo bashaka gukuramo amajwi mu kuki se batari gukuramo ya Ben ngo hasigare Kade na Ere reka mabwire uko ninu bimeze ibyo bintu muri kuvuga ngo by'amafaranga ibihumbi ngo 20 ngo 25 ngo ingahe reka nkubwire ikibazo ahantu kiri indirimbo ni ya Kade amasezerano L afitanye na 155 na amasezerano y'ubu producer sibyo nagara amasezerano y'umuhanzi urakoze sibyo ntago amasezerano ahari ni umuproducer yagiye muri 155 kuko ari umuproducer bamurokirise nk'umuproducer ntago bamurokirise nk'umuhanzi amasezerano rero nayo umuproducer rero Kade yasabye ele yuko yamuzira mu ndirimbo n'igiceri cy'ijana amwatsi aramubwira ati dore ndirimbo ngiyi ni njyewe nawe na Ben arabyemera sibyo nta kiguzi na kimwe kirimo kubera ko ni umuhanzi afite uburenganzira bwo kujya gukorera hanze afite uburenganzira bwo kujya gukorana indirimbo n'umuntu ashaka afite uburenganzira bwo kuririmba arashaka kubera yuko amasezerano ya 155 n'aya producer ntabwo ari ay'umwartisti indirimbo rero irakorwa kubera yuko ntahantu ayo mategeko ntabwo bimugonga nibyo nahereka yo mvuga yego ntabwo ibyo bimugonga kubera yuko yagiye gukora nyine indirimbo tu ibyo afite uburenganzira kuko ni umuhanzi ku giti cye noneho nta nubwo bayikoreye muri 155 ikibazo rero ikibazo ntabwo ari indirimbo ikibazo ahubwo ni ukumva yuko ere kuba ari muri 155 noneho bakabona aririmbanye na Deben wenda bafitanye nk'ibibazo twagiye twumva nyine ubwo turi kugenda nkubwira ukuntu ibintu bimeze byabo ni gute ngo bamwibwire ngo enemy wacu wa mbere bita Deben mugakorana mani mvuga ngo nta kintu twadusigaranye twatubangije naho ngo ikibazo kiri it's not about money it's not about anything ni ikibazo cyangwa n'ikindi kibazo mani urabona nk'ubu ntabwo uko njyewe mbyumva nuko nabibonye so we ntabwo yigeze ifata so sibyo w'ijambo reka gateka afite navuge nanjye mwinshiriza cyangwa nanjye mfate ijambo ryanjye nivugire uri kumva mani ukuntu byagenze banabivuze nimugoroba bavuze ati ngo icyo dushaka ni ukudireyinga ino ndirimbo igihe tutazi icyaiyigeziata mani ino ndirimbo niba mwarayumvishe si ikosa ni nziza ku buryo ndakubwiza ukuri ino ndirimbo nta nubwo yari kumara n'iminsi itatu ni nayo ni myinshi itaruzuza 1M n'iminsi ibiri nabyo birashoboka ko ino ndirimbo ni nziza pe sibyo kandi urumva ko indirimbo yabaciye mu matwi barayumvishije hano batubwiye ko uretse gato hari umuntu umbwiye hari umvuga izina rye arambye ati godfather ntabwo mu masezerano element afitanye na 155 harimo ayi ubuhanzi bwe n'aba producer gusa uretse gato uwaguhaye mesaje nagiye ayimpaye uretse gato ntabwo uza kugura ngaho yivuge neza uza kungura kanyisome aranditse ngo urukumva hari biraza kugira ati tuyoberwe niba hari n'umuntu utanze amakuru batubeshye uretse gato oya amabwiye ko uretse gato umuntu ambwiye ko uretse gato uyu muntu ambwiye ko uwo muntu ninde oya niba uvuga nari ntabwo njye mvuga suru y'amakuru umuntu ambwiye shondoroketa kubwiye ngo iki ndava kuri revu yange ndumusa ntabwo njye mvugana na shondoroketa kandi urabizi ko ntajya mbikora deka turabizi ntabwo ibyo bintu bombo platina umuntu usakubwiye amakuru yiwe ntabwo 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 bikunda gahunda iteye irya nituza kuvuga hano njye impamvu nafashe umwanya gendera be twite nakoze ejo bundi naribajije kubera iki mugende muri twite nakoze ifite kuri neza uretse gato uretse gato uyu muntu aravuze ngo mesaje urayifite reka nabi nabarayibonye rwibine hano ni ukuvuga ngo we baravuga ko ahangaha tugiye kugira ngo duce amazimwe ibintu ntibize kuba amatiku bize kurangira gutya ariyo mpamvu nabwiye ko umuntu uri buze kugira urufunguzo rw'ibi bintu siko bimeze
Kade agomba gukora statement kuko biravuga ko Kade yamaze kwishyura element amafaranga yose nta amafaranga mufitiye yakora bwo kuko avuga ko yamwishyuye ku ruhande rwa element mugeze mu byumve ntabwo cyangwa ibintu bize kwa matiko ku ruhande rwa element we element agomba gufungura kanwa akavuga ibyo avuga ati nyitangaza makuru tinyiza makuru no mutinganye no mugore kuri zashora kuvuga so ibintu biteye guri ninde so ushaba tinganye kuvuga Eric Sempungo yabaye abirimo ngaka kwereka uretse gato analysis de carte niba Kade avuga ko yishyuye element amafaranga nta dena mufitiye ariko 155 ikaba iri kumunaniza gusohora indirimbo bitera amasezerano bifitanye element naze ace ibi bintu bitarazana umwuka mubi element azavuga ati narishwe nta kibazo mfitanye n'aba bantu nakubwiye ngo uretse gato message ndayiguha umuntu arambiye ngo reka nyisome arambiye you need to say this ere kwa sekunde uretse gato ere kubijyanye no kubuhanzi byanditse nabi wihangane n'ibyo biri kutanga kubijyanye n'ubuhanzi bwe urabireka ndabizi kuyifite kubijyanye n'ubwo bihanzi bwe nta contract afitanye na 155 AM y'ubuhanzi bamufite mu biganza nka producer not nk'umuhanzi yaramwishyuye nta mafaranga bamugomba baramwishyuye baramwishyuye nta mafaranga bamugomba ahubwo bo bababajwe nuko Beni abatsinze akaba akoranye na producer wabo baramukanze uretse gato baramukanze kugira kugira ayivemo ngo badaseba tugende gato yanga tugende gatoya sibyo elementi ni elementi ni rugaba garaki ni ikigoryi cyo kuburyo abantu bashobora kumukanga mu bintu bitari mu masezerano ngende gake se ntudusome somye iyi message ubwete gatumwa turi muri Kongo turi Burundi turi bafite documentation yose ngende gake ngende ubutumwa ubwete gatumwa ngende gake none ugende gake mufitanye ariyo mpamvu dushaka kugira elementi zamubabaza ngo uzamumenasa reka duhumurize elementi uri kumva twumvikane rero elementi ntabwo nabyitwarama nabi elementi araza gucika amazi elementi naso ngiye kuvuga n'ikingiyo my point ni ingi ofete tunasoza yego elementi nuramuka wemeye yukuva muri ndirimbo ngo kuko ibintu barimo kugukangisha n'ibiki byose bazakora mu gihugu kigenda ibikigenda ku mategeko nk'u Rwanda uzi kuri mukuri ukava muri ndirimbo uracika amazi forever kangu kakumbira ikintu kimwe de carte elementi simuzi biraho ndakubwiza ukuri ko ibingi bi element ari kwiririsha element aravuga ati ni mu mpumufungo mwanyemereye indirimbo y'ukenyirimo udusomeye amakuru imuntu akwihereye none utongeye gusura ibingi bi element ikintu nashaka kumva nawe Brian uri hano mu gihugu cy'u Rwanda cy'uyu munsi urashingira kwitu ubwira ngo umugabo nka element ufite ubwanwa urongora umukobwa akarongora undi ko bamuteye ubwoba ariko umva ngo byumvikana ijambo ni ijambo reka nkubwire twe hano turike umvirire Umva nkubwire wivuga ngo umuntu nagashobora kugutegeka mani sibyo ibyo bintu ibintu hori kugira ngo ni ibintu byoroshye kandi ni ibintu biremereye byatari era niba ari muri 155 wenda uyu munsi tukaba twaragiye twumva ngo hari amabifu ngo ari hagati ya Debeni ngo na coach wenda ejo twumva ngo Elengo na Brice urumva na Kongo Debeni na Brice urumva ko ibyo bintu by'amabifu n'ubundi ubwo bihoraho nyine bihoraho ibintu byabaye ikindi element King Pazo aramubwiye ngo wende tugufata ngo tuzagukubita kwa dufitiye contract byari kuza kudufasha ntabwo contract tuyifite ntabwo tuzi niba kugeza amasaha ibikorwa byose element ashobora gukora byerekeranye n'umuziki urimo kunyumva biri mu nyungu za 155 cyangwa element afite uburyo ashobora gukorera hanze ya company aya masaha bafitanye contract akaba ashobora gukora ibikorwa hanze ibyo ntabwo tubizi ari mpamvu navuze ngo biraza kudufasha turamutse tumenya amasezerano element afitanye na 155 tugarutse kuri indirimbo soza ndashoje deka tugarutse kuri indirimbo soza byaba bibabaje aya masaha hari hagati y'ikibazo bije kugaragara ko iki kibazo kiri hagati y'abantu ku giti cyabo hanyuma indirimbo abahanzi bagiye guhuriramo umuntu umwe cyangwa abantu ku giti cyabo bakayibaninga bakima ibyishimo abanyarwanda cyangwa iterambere ry'umuziki muri rusange sinzi turi kumvikana so rero element niwe muntu birabyo kujya yifata nk'umugore akanga kuvuga akagenda ngo ntabwo yaje mu itangazamakuru bazewe na Kade indirimbo ni ya Kade ntibazanemo The Ben kuko The Ben yafashije bano bana indirimbo ni ya Kade
uko yahamagaye elementi niko yifashishije umuhanzi mukuru The Ben. Iyi zitagabiraza kudufasha The Ben ntabizemo. Ahubwo Kade na elementi bahaguruke baze basasa inzobe. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni cy'amafaranga batari kwishyura elementi bamwemereye. Cyangwa ikibazo nuko 155 idashaka ko elementi agaragara mu ndirimbo The Ben arimo tumenye ko ari amatiku ya mbere bashatse kugarura mu kudindiza muziki nyarwanda. Ndasoje. Ariko elementi agomba gukora statement akavuga ukuri na Kade. Tukamenya niba yaranze kwishyurwa element cyangwa se niba ari kumunaniza kubera The Ben ayirimo. Murakoze. For the sake yuko ibintu bihagaze contract element afite mu 155 ntimubuza gukora nk'umuhanzi. Element izina ni izina ni brand ikomeye bari abasore bose abarusha izina right now. Urumva element afite uburenganzira bwo gukora indirimbo n'uwashatse wese afite uburenganzira bwo gukora indirimbo nk'umuhanzi nka brand ye ndetse agakorana n'abari mu masezerano yabo yuko bari bazi ko bamuguze nk'umucakara bazajya bakora indirimbo ku buntu ibyo biza kwanga ariyo mpamvu yashaka no kuyivamo ibyo ntabwo twabica ku ruhande ntabwo twajya kuri contract ikibiri inyuma cyose cyonyine ni ikintu cyo kumva ngo element agiye gukorana indirimbo na The Ben nta kindi gateka ijambo ni ryabo nge narindimo ndabwira Godfather kugira ngo naze kugufata amaranga mutima ye uvuge umuntu abagomba kuvuga ikintu uzigo contract iravuga iki kintu sibyo niba contract ya ere ivuga yuko nta mundi muntu wanze bagomba gukorana ibyo ni ibintu byumvikana ariko niba contract atari uko ngo ukivuga kubera iki ngewe icyo nzi cyo nuko ere ari mu nyungu niba bangaba bamushaka bakamwishyura agomba kujya ari umufungo mwinshi ariko kubera iki indirimbo ibingibi Godfather arimo aravuga ngo niba wenda ngo bataramwishyuye bari kuba indirimbo ikagera ku rwego rwo bose bayipostinga bose bapostize kuri page zabo ere yarapostinze kadara postinga na The Ben arapostinga sibyo bose barapostinze no kuvuga ngo impamvu bose bapostinze nuko babyemeranyije yuko indirimbo igiye gusoga ikintu cyo koza dusaba niba mushaka ko rwose hano haguma mu mwuka mwiza na rwango tukabibona ko nta mutima mubi indirimbo iri ya sikosa isohoke ngo ngiyo ndirimbo nyimaranye nk'ibyumweru bibiri Kade muzika aba yumva ni umunyembaraga kabisa areba abantu bazamupostingira abantu bazamufasha muri promotion ibyo twabivuzeho inshuro nyinshi cyane akabahereza indirimbo mbere akababwira tumva dufite boro tugiye gusohora babarira unyumvire kabisa tuzanafate n'aka video kugira ngo nyine itwike iyo ndirimbo ni nziza chorus ni ya ele iyo ndirimbo rwose ele yego pe hari ukuntu ubufitanye amasezerano n'abantu ukavuga ati uru waca ahangaha n'ubundi iyo ndirimbo izasohokamo yuko yakoreye muri 155 siko se bimeze irimo n'ubundi 55 igomba kumvikana ko ni indirimbo yakorewe sibyo ariko indirimbo ikagomba kuba iri gateka indirimbo ntabwo yakorewe muri 155 nta muntu n'umwe wigeze ujya muri studio 155 indirimbo yakozwe na element outside the 155 ushobora gusanga ari amasezerano ya ere atamwemerera yuko agomba kujya gukora icyo kintu twese ari naho ugomba kwibaza ko batese ere ni ikigo ry'uko yagiye kwemera ko ibyo bintu bibaho kuko ere andabizi azi amasezerano icyo avuga atazi amasezerano icyo avuga umva twumvikane aho bishingiye ni ahangaha ikibazo bafite bamuteranyije bamujyana ninjira nicyo turi kuvugaho mukivugeho ndashaka mwese mukivuge kuko mukiyumva nimba ari ukuri koko ko bamutreteninze yuko ngo bazamubabaza ko siba mubaza gute muri uru Rwanda ndi muri ushobora gukanga umuntu gute ntabwo ibyo bivuga yuko ngo bari ibyo muri gukanga ngo God Fauzi kusetsa hano umuntu aragukanga akakubika mu bwoba ukagira ngo nani uri mu Rwanda uri mu kindi ngo yuko bazamubabaza ngo ubuzima bwe bwose ngakicuza impamvu yakoze ibyo bintu nimba ari amasezerano kuki bashaka kumubabaza kimafia kuki batajyana mu masezerano aho ayo masezerano akwiye kujya mu butabera ngo bigaragaza kugira ngo mujye kuvuga ati kimafia ngo mugomba kubabaza umuntu rero njyewe ariko mani njyewe njyereka nkubwire ubonye ukuntu abantu iriya poste ejo bundi bayishimiye mwabantu umwe ni ukuri ntabwo hakabaye abanyarwanda mwamaze kumenya neza abantu bashaka kwigira ama mafia muri no game bashaka kuzi ibyishimo abanyarwanda bite n'ibyo batari bafite batazi ibyo ari byo sinzi ikintu kibangoze cyarecyo njyewe rero impamvu nari kuri kote yanyu muze kunyumva murabizi umuntu bita Shondoro Keta ntabwo cyana uwaka ibingibi tubiziranyeho abantu banyura ahangaha ntabwo tugerageze twumvikane Shondoro Keta ariko se iri zina namwise ntizinzariryozwa Shondoro Keta sinjyana uwaka ariko ku makuru make mfite twumvikane ikintu kimwe deka sibyo twumvikane ikintu kimwe mugerageze murete gukoresha amaranga mutima
niba kugeza aya masaha tubyumvikane tubyumvikane mumanze mwibisimbuka nani gigateka miliyoni 20 element ari kwishyuza nayiki nayo kujya muri kolabo nayo kujya muri kolabo ya ntuza ya nani ya yuyu musore na miliyoni 20 ikindi kintu mugomba kubwira abantu indirimbo ikintu mugomba kubwira abantu nagari ya The Ben indirimbo ni ya Kade The Ben muvare muri zisa The Ben abivemo ya Kade indirimbo ni ya Kade turabizi ariko none urete ibi bintu papa nta miliyoni 20 zirimo ibi bintu niba zitarimo rero niba zitarimo umva gahondo ukuntu imeze ha ni ibintu bishingiye n'abantu badashaka kwerimenta kuri na Ben kuko bazi ko bamwibwira ijoro rya isengo niko gusenyuka kwa 155 kuko abanyarwanda bamaze kumenya yuko izaba ari eshek itabaho mu mateka ya uretse gato icyo nicyo navuze nagarutseho mu kanya aya masaha ibi bintu twumvikane nuko umuziki tuza tukawufata nti twumve ni business my friend umuntu yafasha amafaranga ayashyira muri rebo yashoye naga ari business twamaze tureze kula kugano nyuma business ko bivugwa yuko element yasi hari akavuga ati azagomba kuzaya yishyurwa buri kwezi n'uyu munsi batari amwishyura na rimwe ajya kicina pe na Bruce Melody kuko yamwishyuzaga amafaranga kuba ati wape akajya kubwira boss ngo uriya mutipe gari manyishyuza uriya mugingazi ntabwo twamuguze ama nta masezerano bafitanye bro naje kubareka cyane naje kubareka masezerano n'uriya mutipe ntabwo bibareba right now we magiye kuri emotion yuko yakoranye indirimbo na The Ben that's the problem nicyo kintu cyonyine bafite ntabwo element bamurisha barabatibe ntago bamurisha barabatibe ntago bamugaburira urakoze cyane gahunditeye yirika kwinjiza nabandi bose urumva gahunditeye yirika nuko vuga ngo icyo bakangiye ariko manje cyo nababwira cyo nuko element agomba kuyagarara kuko ubunona ni wuyoboye tureke ndyo vuga ngo numu producer niwe muhanzi hano nona ubunona right now uri kuri reka niwe muhanzi element ari kuri ruhande kandi rwose gateka ikintu temo kumva ngo agomba kwihagararaho uriya n'umwana muto yabamaze kumukanga bamuhurije ari nk'abatanga saa 9 z'ijoro bamuhuriza ngo muri Kigali University wenyine baramuterana nayo kumwe ngo n'undi usinzingira akora muri leta ngo cyaje n'icyo gifite amaso nk'ayo mutubu baramubwira ati ngo baramukanga baramuhabura niba muzi ko mufite amasezerano kuki mudastandinga by your own contract management mwagiranye mukajya gukanga umuntu kimauti ya saa 9 z'ijoro deka kankubaze kankubaze element ubu tuvugana bamushimuse ntabwo bamushimutse ntabwo bashobora kukwirwanya kugenda ku mategeko urakoze ariko ibyo bavuze elementi ahantu ariko ibyo terabwamuga bamuze urakoze ariko ababwiza ukuri mbabarira mbabwiza ukuri buri muntu wese agira ikuvuza ibintu ubu imana yazambabariye imana yazambabariye ere akaba afite studio yiwe nta wundi muntu bari gukorana kuko ngiye ntabwo numva ukuntu njye ahubwo narinzi ko ubungubu none aribwo game igiye kuryoha sibyo The Ben yagakoreye indirimbo na uri kumva cyazaba na ngombwa na ere nawe nako bisa gakorana na The Ben bamaze kwishyira muri kona iteye ubwoba bamaze kwikona renga ahantu runaka bishyira ahantu yuko bo icyo bagenda n'urwango ibyo bakore Ben murabizi byose abana bikangishije element ramuga ati nuko ikintu nk'iki ngiki ngo turagusoza ariko se kumusoza abatipe bamusoza bafite ububasha bwo kumusoza ngo baramutoreza ibintu babaza rero ibi ngibi barabirwaniramo ariko ni Kade muri kwicira ibintu ni Kade muri kwicira indirimbo ya Kade yego rero sinzi impamvu mu kwicira Kade se Kade ibi ngibi birenze Kade man umva ngo oya ibyo birenze Kade nawe urabiza ari oya Kade birenze Kade rero twumvikana ikintu Brian hari ikintu muri kwire muri gusimbuka hari ikintu muri gusimbuka kandi gikiri kurya ahantu turi kumwe nubwo deka turi kumwe gutyo hari ikintu muri gusimbuka iyi ndirimbo aya masaha ifitwe nande abantu bose nange ndayifite nange ndayifite n'amashusho rwose ure haburi kunyu none se Godfather wewe if afite zaso flyer zaso uzoka gutyo se man uri kumva flyer zaso zaso bundi bose barazipostinga indirimbo yagombaga kuba inyiza ngomba gusoka uyu munsi yari kuzasoka nejo iyo ndirimbo rero barashaka yuko isohoka indirimbo nago banze kuyisohora barashaka yuko isohoka ariko amajwi ya elementi atari muri iyo ndirimbo urakoze cyane umva icyo nkubwira rero ni iki ngiki bo icyo bashaka ngo elementi ntibashaka kumva element muri andirimbo forget about amafaranga mane by'amafaranga wabivanye reka ngende gakeya ikintu ndi kukubwira ni element atari muri andirimbo ijwi rya element na The Ben mu ndirimbo imwe element warabivuga ho iki element arabivuga ho iki element bamuteye ubwo babamuha nimba yaragiye yewe ibyo jambo ryo nashaka ko hari undi mu boss ushaka kumva se nta muze abantu batira abantu ubwo jambo ryo kumva ko element amasaha bamuteye ubwoba nta myanzuro agomba kwifatira nibyo ntashaka kumva niyo mpamvu turi live nimba utari ubizi rero urakoze cyane element rero nawe aravuga ati mpamvu amafaranga ariko Godifa uba wiriwe mba niriwe ariko se wibaza ko ndinjije igihe ndiyo bigera kuri tweet y'ibi bintu nakoze tweet imbere yanyu mwese iyi tweet imaze iminsi itatu nyikoze
y'ibi bintu nje muntu wakoze iyi nkuru bwa mbere uko babuya gendure twitse nakoze maze iminsi 3 n'ibatari ine icyo ndi kukubwira ni iki ngiki element narite kubi ndyarya urimo kunyumva element ndikukubwira no se wavuganye na element yakoranye inama na 155 twumvira yavuganye na element wewe uvuganye na sebuja simama kayi kadu mukanya kanga kunyita ba muravuga sebuja tugende gati nokuvuga wavuganye na sebuja mane ntago makuru yose ngoma ngiye kuvugana na ba sebuja amakuru se muvuga wavuga kandi makuru yose agomba kujyana abantu bakayamenya bakamenya makuru kufita makuru nuko wavuganye na nyiri ubwite niko bimeze none se nyirubwite twufita makuru ya nyayo ndikukubaza none se uyu nguko ari kuvuga afite side yindi irundi ruhande aya masako turi kuvuga gutya erega wibuke hari muri Kigali anniversary hari aba server Kigali universe sibyo twibuke ko uyu muziki ni business siko bimeze n'umuntu afashe amafaranga investment ndagiye kurangiza kuraka kantu nani the cut niba umuntu afashe amafaranga akashyira muri business hakabaho contract hakaba hari inyandiko niba amasezerano ya element afitanye na 155 amugonga ibyo amasezerano nicyo nango tukemeje amasezerano none se kubera iki yemeye kujya gukora indirimbo hanze kandi abizi neza ko amasezerano akaba bazi ikintu kimwe Element niba yavuye muri uretse gato element yavuye muri country record siko bimeze oya ibya uretse gato ni rugero ngiye kuguha uretse gato element ni injije ntagaze gusoma amasezerano ntimujya mushaka umuntu avuga nuvuga ngo element ni ko yavuye muri country record ntiyagiye amahoro kuko ntabwo yigeze agonga amasezerano yarafitanye na Nobja siko bimeze nibi indirimbo yakoze akayikorana ya David nani ya Kade niba mu masezerano afitanye na 155 hariho aho bigongana cyangwa bikaba bitabimwemerera 155 it's the right kuvuga ati mu masezerano dufitanye ntabwo ugomba kujya gukora indirimbo hanze for free umva rero mu masezerano afitanye mbere yuko ajya gukora indirimbo hanze yasomye elementa zigusoma ni umuhanga azica amasezerano avuga none se amasezerano yayishe ku busake hanyuma ajya gukora indirimbo hanze kandi muri 155 bimugoye birabyo rero byo kwitsinaza nk'abakobwa na soke avuga ndere cy'ukuru bimeze ibintu niwe muntu njye mfana n'umuvuga nabi wicece cyane umukora ibintu bihagaze sa mutima ntabwo biza gukunda icyo kitari kumva twebwe turi ku kibazo kindi turi ku kibazo kindi ndirimbo bro reka makuru tuyaguhe rero kuntu hagaze amakuru kuntu hagaze no kongoko yego it's not about contract ntabwo ari ikindi cy'ikingo icyo nibiki ikibazo ni kimwe ikibazo no mu bita Ben ari mu ndirimbo imwe ntabwo ari Kade ni Ben ari mu ndirimbo imwe nande na element that's the problem nyuma y'ibintu byose bya bo bivugiye yuko element naramuze akoze ibyo bintu kuri bo azaba ari ugusenyuka ku 155 ibyo bintu ko yuko element bazabimuziza anti ngagiye ngo irusororo umva ikibazo nkikubwire rero nange nkubwira amakuru mfite aho ruzingiye n'ikibazo ku makuru mfite ikibazo ni ikingiki naho ruzingiye nuko 155 ifite amakuru ko element bashaka kumutwara tugaragaza twumvikana ari yo uretse gato ubanga ibyo ni uburenganzira bwe azasesa amasezerano acyo hagende biravugwa ko miliyoni 20 umuherwe Jimmy Muyumbu yarambitse hasi aya mureke mwinigane nkari
amafaranga miliyoni makumyabiri twumvikane umva Brian mubivugisha kuri nabyo mubivugisha kuri niba mutabyo uretse gato wumve uretse wumve biravugwa ko nibwo ngo biravugwa ko bivuze ngo ntabwo ari amakuru ahagazwe ijana ku ijana mutubyumvikane biravugwa ko miliyoni makumyabiri kugeza amasaha ziri pending umukire mu yumbu Jimmy ashaka yashagwa element ariko bagashaka kunyuzamo ngo kwishyura korabo yaragiye guhereza kado miliyoni makumyabiri uretse gato zari ziki udusubire muto tujijisha zari ziki biravugwa wako ziriya miliyoni makumyabiri y'amadolari urumva ko zinarenga miliyoni makumyabiri umukire yashyize hafi agashaka kurekrita ari zo kurekrita wapi uretse ni papa oya bamuhaye miliyoni zirenga ijana bamuhaye miliyoni mirongo inani ubwo mperuka zari zageze ku ijana mugiye kwifata mugendere makumyabiri element ntagari imageja zo mu isoko element ni umuhanzi wa mbere dufite brand ya ariko se Godfather nawe naso natinyuka ngo miliyoni makumyabiri urimo urarekrita producer wa mbere mu Rwanda n'umuhanzi wa mbere mu Rwanda icyarimwe bro hanyuma ibi ngibi rero nitugaruka aha ibintu nimuze kubita Mico the best wandika gusa ntimuze kubifata ngo mubivane muri business muyambura agaciro muyishyire muri show bize gusabira gutama reka reka mbigusubiye ibi bintu turi kuvuga none ureka no kubica ku Rwanda kuko nawe ndabizi kutajya urya indimi kandi uvugisha okay gateka ibi bintu biri mu rwango kandi rugaragarira buri muntu wese indirimbo se bundi barayipostinze bose none kubera iki indirimbo igomba gusohokamo babiri kandi indirimbo ari y'abatatu twaranabibonye niki kibyishye inyuma niba ari no kugura abantu akishyura niba n'indirimbo itanishyuye bakayishyura ariko indirimbo igasohoka iyi ndirimbo bashaka gukuramo amajwi kuki se batari gukuramo aya Ben ngo hasigare kade na L uzi kondisiyo iri gutangwa ni uretse gato uretse gato kankuba ze deka ahantu bishingiye kandi ngize kuri aka kanya deka bo bamaze kubwira elementi nge kibazo mfite ni ikingiki nta n'ibyo amakontrakt n'ibyo byose uramutse usanze yuko koko ibyo bintu byawe byo kumubwira ati tuzakumenasa comment yawe yaba ari ibyo ngibyo ibyo ntabwo ibyo ngibyo kuvuga ngo bazamumenasa ibyo bigize icyaha aramutse afite ibimenyetso ajya kubarega kubyo ngibyo nitotezwa ibyo turaza gukora re nicyo kintu urakoze rero reka nze mva hano dekati rumva aho ngaho icyo kintu tutarageraho element ntabwo ari umwana nta nubwo afunzwe azi gusoma amasezerano urakoze cyane icyo mvuga ni kimwe ni kinka makuru mfite nuko aya masaha amasezerano reka mvuge kade na bose we wamukoreye irandimo cyangwa umuri inyuma uri no gushya amakuru y'uko uretse ningani nkari uretse wumve umpaka kantu twumvikane neza ara amasezerano ushaka kuvuga aravuga yuko element bamuzinye aramubwira ati uzakora 155 gusa nta wundi muntu uzakorana uretse gato sinzani impamvu yo kwagaruka nakubwiye ko ubundi wasanga Jimmy amafaranga yemeye gutanga atarayatanze none ahubwo wenda 155 kavuga turabizi niba Jimmy ari kugwereza 80 twe turashyiraho ijana ariko amakuru mfite nuko 155 ivuga ngo amakuru mfite 155 ivuga ngo amafaranga bemereye umukozi wacu tugomba kugiramo percentage element yo gukwija muri iriya ndirimbo twumvikane aya masaha na element byagiye hano ndabizi ari kutwumva biravuga ko aya masaha bafata amafaranga urakoze cyane uretse gato kugira ngo duce impaka ndamushaka kugira ngo ibintu bigende neza dekati sibyo niba mvuga mu by'ukuri ko muri mu murongo mfite balance niba bafata amafaranga bemereye element angahe niba bayazi wabwiye ko navuze ibihumbi makumyabiri urabihakana ariko nge niyo makuru mfite kandi soze babarangiye gusobanura uretse gato ukuri ibintu bihagaze ni gutyo uretse gato uyu ni kandi nkari kandi soze ijambo ryanjye mani ni ukuvuga ngo aya masaha bareke amazimwe sibyo kugira ntabwo 155 yahagaritse andi ngo ntibeho bayisibe oya amafaranga uretse gato amafaranga bemeranye na element aya masaha nibamwishyure indirimbo element ayisohokemo hari icyo bitwaye nibamwishyure amafaranga asohokemo indirimbo isohoke niyo makuru mfite ntahagazeho umva nkubwire rero naho muri gufata business mukayitira iruhande mukazana amaranga mutima gate
kuri njewe ari uko nguko yaba rindi update ivuye kuri ba bya bisambo kuko byaba byamaze kubona ko ibintu byo kumenasa ntabwo bishobora ibi de kamvu na de ka abo biti uravuze ngo mvugana na Shondoroketa uravuze ngo mvugana na team ya Shondoroketa ubwo nje navuze ati ayo makuru yabavuye ntabwo mvuze wowe aho yavanye Amara rero uravuze ko tugiye gusoza reka nze nkubwire ikintu kimwe sibyo niba turahanga mu byukuri dushaka kugira ngo uyu muziki n'aya makimbirane ntagaruke uyu muziki tuwubungabunge kuko mumaze igihe mubikora kubungabunga umuziki iki ukuntu ikintu kigiye gukora indirimbo muvuze ko twese twandikishije indirimbo sibyo element uri live ubyumve cyangwa se mubimwohereze ubutumwa mu bufate ntagira umuntu n'umwe ugukanga as long as uzi kuri mukuri indirimbo ugomba kandi noneho na Kade nawe kandi noneho na Kade nawe Kade ino ndirimbo niba bashaka kuyikura mu element ngo ayivemo usigara n'ukuri n'uyisohore nawe n'usohore iyo ndirimbo n'usohore iyo ndirimbo element atarimo kanze nkubwire rero ubutumwa ikosa rya mbere gukoze uraba ugambanira bagenzi bawe rya mbere kabiri uraba ubaye complicity y'ikintu kitwa mafia style muri no game n'inganzwa n'inganzwa byose inganzwa mu buganzwa ni muzi kade ubutumwa element agomba kujya muri no ndirimbo element ntiwamukange ino ndirimbo yari ishyu indirimbo warayishyuye byarangiye nimba mu mategeko bidahari n'ibyo byose byo guhamagara umuntu saa cyenda z'ijoro mukamumenasa mukamubwira ati tuzakubabaza antiri ngo wicujije ibyo ntabwo bishoboka mani ibyo ngibyo n'amategeko agomba kubihana mani ubwo ni ugukanga umwene gihugu uretse gato element aracyari umukozi wa 155 dufite ere niwe muhanzi dufite kandi ere indirimbo yanyu ni nziza wemeye kuyipostinga man ejo bundi mwese mwarapostinze man flyer nziza uri gukoresha muri bari ababa amaranga mutima Brian urimo gukoresha amaranga mutima ariko rwose oya njye bo kade nange ndabikoresha ira ndirimbo nidasoka harimo batatu bazayireke ntizigere nana nibishure nibishure indirimbo isoke c'est tout umusa ubisuye umaze gusomera ubutumwa umaze gusomera byose aha ngaha ntabwo muza gufata abantu muri gufata urwanda mukarugira mukabigira Burundi cyangwa ikindi gihugu umva ntabitera bwo baryemewe ntabitera urakoze cyane bibwire bari bahama okay element bampamagisha sakina jizoro yes or not mutumwa tsomye bakoze inama ari kumanywa mutumwa tsomye bivuzwa ku buri gato barampamagisha bakoze inama nk'umukozi wabo kandi n'umukozi wabo bagomba gukora inama si umukozi wabo se ari gukora inama ntabwo ari gukanga ariko bamukanga ari kujya kubarega ntabwo ari umwana ibintu byose biba ku bajene bandi kigarugira ngo bose ariko umutipe ari umukimana aho kuko yagize ukamugira ku buhinge rutazi kusoma rutazi kugenda ariko reka nkubwire Godfa sinzi ikibazo sinzi ukuntu byagenze ndabizi neza yuko ushaka yuko umuziki nyarwanda utera imbere n'amakimbirane arimo uyu muntu utarangiye reka nkubaze ejo mu gitondo indirimbo nisohoka buretse ejo mu gitondo indirimbo nisohoka irimo Kade na Debele wenyine biragenda gute indirimbo nisohoka ni ejo indirimbo nisohoka irimo Kade na Debele wenyine ere yavuye mu mbwira comment yawe ya mbere uburetse gato ntabwo iyo ndirimbo nakwemera ku isohoka twarwanya ntisohoke umva nkubwire byaba bibabaje Kade biravugwa ko hari umuntu unyoreje message ntabwo rivugwa ari we ambwiye ko Kade yishyuye element amafaranga yose ya korabo yaramwishyuye ariko andi makuru mfite bivugwa ko amafaranga yishyuwe ari miliyoni ebyiri zo gukora audio yani zo gukora indirimbo nk'umu producer amafaranga ya korabo ahangaha biraza kwitwa ibihuha kugira ngo Kade ubwo bivugwa ko hari umuntu mpaye message kandi ziko ari umuntu wa hafi wa Kade avuze ko yishyuye element amafaranga yose ibintu ni bibiri rero niba yari ifite amafaranga yose elementi i mean indirimbo igomba gusohoka niba ihari video irahari ariko amakuru mfite nuko video abo basore batayifite video ifitwe na 155 twumvikana
That's the biggest misinformation I've ever seen in okay, my life. Okay, now misinformation. That's why we are here. We are here to change. I mean, we are here to change. That means you can say that. Can Niba amakuru ava ku bantu ba hafi ba Kade bivugwa ko Kade yishyuye elementi amafaranga yose nta dena mufitiye urimo kunyumva Kade arabuzwa n'iki gusora indirimbo elementi arimo guhahidi na isohora niba yari yishyuye niba yaramwishyuye kumvikana erega kadarumvikana na erarumvikana ikibazo byose era amagara kadakabimubwira ikibazo era ikibazo niba yari ifiye indirimbo ntaje bafitiye elementi ikibazo era afitwe nuko mumenasa hano dutasinzobe uvuze ko hano tubonye makuru ko Kade yifiye elementi sibyo ntaje nabo barabizi Kade ararwana niki niba ari muri business nafata indirimbo umuhanzi yahaye umuhaye club yaramwishyuye nta cyamubaza azafite nabandi ndirimbo abayahabanyarwanda kuvuga ngo indirimbo ngo ndayivamo ngo mumvanemo ngo kwera ko bantanze nicyo kibazo nicyo kiduteranyije aha ngaha right now no element rero nasohoke sibyo ibintu ni bibiri aya mafaranga element aremera gusubiza amafaranga bamuhaye kugira ngo ajye muri indirimbo niba nashaka kuyisohokamo kuki atabisanga ariko se kubera icyo arinda kuyisohokamo kandi baramwisi gufata element muri misinga point ntabwo ndi kumisi cyane bro ntabwo ndi muri gufata element mukamugira ngo mwamwe wowe umuhanzi bigeze bamumenaje mu byati tuzagukora ngo mbi ajye iyo nase niyo nashaka kumva none nacyo ushaka kwivugaho nimba kuko byabaye iramutse ihari uretse gato iramutse ihari byaba binarenze n'iyi live habayeho menace yo gukanga umuntu ngo bazamugirira nabi ibingi bitwa twakora uvugize umwana akarengano gatazanagonga ni nacyo tukidutarangije hanga right now ibyo rero ni ukuvuga ngo icyo ni kiri bitandukanye n'iyi ndirimbo indirimbo ntuyifite shyira umuzigo hanze none turebe bazaje iyo kontra bazayijyane mu mategeko ariko ibyo bavuga ngo muzamenasa umuntu ibyo ntago birimo shyira umuziki ibi ngibi rero reka nze nkubwire ko umuntu uri inyuma yo kundi bidasohoka uvuga ati ni muswe elementi nacyo gukina abantu elementi aravuga ati muha amafaranga munsigayemo elementi yagiye mu ndirimbo akora audio amaze gukora audio ajya muri video ngo ntago ashaka isohoka ku munota elementi aravuga ati wa logic ayi kandi ibintu uzabimbwira nyuma elementi aravuga ati mu mafaranga yanjye indirimbo yanjye isohoka nayo gukina abantu uduhaye abantu babiri bakwandikiye kugira ko yishyuwe kandi ariko se nari nanese Godfa wowe bakubwiye yuko elementi bamurimo amafaranga angahe kugira ngo indirimbo isohoke cyane urakoze cyane elementi mbere yuko bajya Tanzania uri kunyumva bivugwa ko ninjye nkoresheje amagambo bivugwa ko bivuze ngo ibyo bintu ntago mbihagazeho nta evidence kuko ngira evidence ifatika nibyo nakubwiye nkuko nangwa mbere kuvana ibyo mwaguye ntago mufite inyandiko nta na notero wabitinye ko biravugwa ko mbere yuko bajya Tanzania bamaze kwishyura miliyoni ebyiri bamwishyura nka producer bagombaga kujya Tanzania ariko umukire wa finance ya ndirimbo ariwe Jimmy yemerera elementi miliyoni makumyabiri ariho hari uruhu izo makumyabiri rero nongere ngusubize miss promotion mfite watangiye uvuga ngo nzare kiritema ndagase nta yariko manzi nyumve yavuze yuko ngari reka nyine reka zero aho nongiye kugaruka nkubye nanu 155 iziramo muraza kunyumva kandi nje muraza kumva point yanjye noneho elementi abwira abo bakorana nabo ngiye Tanzania gushutinga nabonye kiraka umukumva uretse gatusa byabaye nta muntu n'umwe ubizi reka nze mvuge iyo that's not true ariko reka nkubwire amakuru that is not true element aragenda abo bakorana na kampani imufite uretse gato basebuje baramubaza how much money uretse gato turekera aho ngaho Elementi ngo no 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 no
Yeah, na chivazo. Urashaka biological urimo avuga yuko element indirimbo yakoreye hanze ya 155 akajya yikora bugegera nyine kujya bashimuje batabimenya yagiye kujya muri Tanzania arabahamagara ababwira ati ngo ngiye gukora indirimbo na The Ben ngo baramureka aragenda nyine biological ni buzi game ino game yumva neza kandi ntabwo dushaka kuvuga ko utayizi ntabwo nyizi oya cyo ntabwo nyizi ariko Ikindi kandi iyaba nona harimo ikibazo cy'uko atarishyurwa ntago amafaranga rero yatuma afata umwanzuro wo guhita avamo indirimbo igasigarana abo bantu babiri niba koko pe wa mugani ibyo bintu byumva neza nkuko tubikomwe ntago ikibazo ari amafaranga ikade agataka amafaranga yanashaka agatwerereza abantu ariko bakaba ikibazo n'abantu indirimbo na The Ben kuko bazi ko mu isura yabo bazagaragara nk'injiji zabo mu mateka y'u Rwanda iyi ndirimbo amafaranga aboneka akishyurwa element indirimbo izasohoka atarasohoka umva nkubwire ukuntu ibintu bihagaze ikintu kibaza umusa yo iyi game musa uyizi ntabwo uyizi my friend deka ntongere kumbaza icyo kibazo urabizi ko nyizi cyangwa nta kibazo nimubizi neza uzi ukuntu byatangiye babaranye ngo baza akabazo kanyuma mu gitondo ino ndirimbo isohotse iriho Kade iriho na The Ben bonyine wakomeza ukabyemera ukabihagarara ukabwira abantu ngo amaranga mutima ngo uyafidinga abanyarwanda baturimo ariko nawe turi kuvuga ukuntu ibintu bimeze kandi abizi neza ko bizi wibica ku ruhande niba uretse gato twumvikane ikintu kimwe reka njyewe nge ndagiye reka nkomeze mbakurikire reka ntabwo ibintu byo kujya muza amaranga mutima niba business ni business niba mbere yo kugenda reka dusoze ibi bintu rero niyo mushaka kubaka mukavana ibintu mu bantu amarangamutima navemo niba hari contract bitaragenze neza uyu mwana yishyuye mureke kuzana ibintu amarangamutima mba nkubwire rero ukuntu ibintu bimeze kuye tubisubiremo na none naga ganye element bamu bihuye na contract bamuzanye kubusa umva se nyiba byumve neza byumve neza niba ari contract kuki batamwishyuraga bari batamwishyura naje kwaregesha contract niba bataruzuje nabo bajye kumugereregesha contract rero bareka kuvuga ngo ntisoka ari kumugongesha contract nubundi yuko kandi mukanye maze kubyemera ko yatsinye nk'umuproducer ubu koko cyihuriye he nino ndirimbo aho ngaho rero uretse gato element ntabwo ari ikigoryi niba yarasinye producer bakaba bari kumusaba ibyo atakoresheje ibitari mu masezerano nareka indirimbo isohoke hanyuma none niba ashaka kumwataka yitabaza inzego z'ubutabera niko bimeze cyangwa atwereke ko yarengana ariko bazaga kutubwira ko bana hani ibintu mubigejeje ibaze ko ibintu murimo muravuga ibintu ibaze ko ibintu murimo muravuga atari byo byatu atari byo ntanabwo ibyo byatu twakabaye kwivuga akaba ari niyo mpamvu ukuntu ibintu bigiye kugenda uranyica uko niko kuri uyu muziki uzaho bakatukoresha ibintu bigiye kugenda apana amaranga mutima ukuntu ibintu bigiye kugenda kuko icyatu uzanye twamaze kukirega hirya no hino kuri bijya kugenda nitwa kirenze element n'umukozi wa 155 element n'umukozi wa 155 nuko nguko iki bintu bigenze ngiye ngiye na ndababaye gatembere kugenda kadusoze sobanukiwe ngiyewe ndababaye kugira ngo ngiyewe asobanurire nuba ngo twamaze kumva ikindi gitekerezo nyine afite igitekerezo so gahunda kuri meza nuko nguko turabizi neza twese n'ibitekerezo bya abagiye bandikira abandi wabyumvishije ukuri dufite mpagazeho ijana ku ijana
nuko haraga kundi kababajwe no kumva ya makuru yuko Element yakoza yakoranye indirimbo n'abasore badahuza forget about money si bya amafaranga si iki yakoranye indirimbo n'abanzi bacu ba mbere ari nabyo bamubwiye ati ntasubira ku indirimbo ndi ben ati ubese n'indirimbo isoke hanze harimo amajwi yawe ngo uzabure ibyo tuzagukorera ngibyo abo twakuri the ben tuzabikuma inshuro zingahe mafia style ngo bashaka gukora agakundi gashaka kwigira abantu batutazi ibyo sinzi cyo bakeka kare icyo gusa nge uko mbizi ninjiji nuko nko bihagaze gateso ariko se mfite ikibazo ko dufite umuha ko dufite umu producer mwiza ele none kubere ibyo bintu by'amabifu agomba kuzajya gukorerayo kugira mana ino ndirimbo mwabantu mwebwe mutarayumva ndayiba ninzi nimbabwira ngo ni nziza pe ni nziza ku rwego rwo hejuru nawe wibaze wabonye kuri post iwe ariko reka nzanyende kureba kuri account mbere kugenda nugenda ndirimbo iracyariho iriya flyer byose iracyariho ni iri jambo wabwira Kevin Kade right now njewe Kevin Kade ni yihangane atuze gusa ikintu mwisabiye Kade indirimbo nidasohoka nkuko mwayikoze muri batatu ele akavamo ngo uyisore na The Ben bumuntu w'umugabo niba unanahombye n'ubundi bwo ufite nuko hano muri game niko bigenda umuntu arahomba akihangana cyangwa se akanunguka iyo ndirimbo uzayihorere pe nimukenera kuyisora muzayisore mwese muri batatu nkuko twabibonye ibyo bintu ni wihangane ntubyiteho indirimbo nidasohoka muri batatu niba ari n'amafaranga ukayabura uzagera uzabwira abantu bazagufasha reka tubyite wenda ko ari ikibazo cyo kwishyura da niba ari ikibazo cy'amafaranga Kade uziranye n'abantu benshi itwerereze hasi hejuru niba ikibazo cy'amafaranga iyo ndirimbo yishyurwa kugira ngo iyo ndirimbo isohoke ako niba ari ikibazo cy'amafaranga ikindi kintu cya nyuma wabwira Element ni igice oya elewe ni umunyakuri n'ubundi yagiye kujya gukora iyo ndirimbo ele azi gusoma ere azubwenge ere kwanza ubu ngubu nawe ndabizi neza ko ari mu ntambara kuba ubu none hari ele uri hejuru abantu bose bari kumva yuko ari ele uri hejuru nabyo ndabizi neza ko nawe ari ikibazo kitamworoheye ariko ere shyira mu kuri rwose wagiye gukora indirimbo hanze amasezerano warayasomye iyaba uzi neza yuko amasezerano akugonga ntabwo ari kujya guhemuka nawe guhemukire 155 kandi ari abantu mukorana bya hafi muhorana ari umuryango wawe ariko niba nta tegeko na rimwe wagonze ukaba warakoze indirimbo nk'umutima wawe mwiza nk'umuhanzi ushaka kugira ngo nyine ibihangano byawe abantu babimenye banabikunde nta muntu wiyara sinzi ukuntu biri bugende uko baguteramo ubwoba kose uko byagenda kose nushaka uzabivuga cyangwa se ubwira abantu bawe ba hafi ariko iyo ndirimbo ubu umuntu w'umugabo isohoke niba ni sinzi icyo kibazo kizavamo hagati ibyo bintu ntabwo ugomba kuba birimo kabisa uri umu producer uri umuhanzi wemere kurimbana n'ushaka wemere gukorera indirimbo ushaka sibyo akiye muri 155 kandi akaba arimo iyo logo yanyu iyo jingo yanyu kubera ko rimwe mwayimukoreye ariko uri umuhanzi mani ele ugomba gukorana na Brice indirimbo ugakorana na Ben indirimbo ugakorana na collab kubera yuko ni wowe dufite none se niba tugufite kuki abantu bamwe bashaka kugira uwabo bonyine urakoze cyane gate thank you for your contribution tonight thank you ubwo abanyarwanda mwamaze kubyumva ibyabaye byose uko niko kuri kwacu twagiye